Impera z'icyumweru gisoza ukwezi kwa Kanama n'intangiriro za Nzeri 2019 zaranzwe n'ibikorwa bikomatanyije ibirori byo kwizihiza yubire y'imyaka ijana. Itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi rimaze rikora umurimo w'ivugabutumwa mu Rwanda, gutaha umuturirwa wa ECD Plaza n'ishuri ry'ubuvuzi. Ni ibirori byitabiriwe n'umuyobozi w'itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi ku isi, Elder Teddy Wilson, umufasha we na Elder Blasius Ruguri, umuyobozi w'itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi muri divizio ya Afurika yo hagati y'Uburasirazuba ECD. Iri torero rimaze imyaka isaga ijana mu Rwanda, rikomoka ryahageze riterizanywe nande kandi ryazanye uwe mugambi? Nitwa Sami Celeste, mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Usanzwe itorero ni umuyoboro washyizweho n'Imana kubw'agakiza k'abantu. Ni igihome cy'Imana, ni umudugudu wayo w'ubuhungiro yashyize ku isi yagomye. Kuva mu itangiriro, abantu b'indahemuka bari bagize itorero ku isi. Buri gihe Uwiteka yabaga yifitiye abarinzi bahaga ubuhamya buzira amakemwa bo mu gihe cyabo. Aba barinzi batanze ubutumwa bw'imbuzi, kandi igihe bahamagarirwaga kurambika intwaro zabo, abandi bakomezaga umurimo. Iri torero muri Bibiliya rigaragara kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, niko Ellen G. White avuga mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'intumwa. Itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi ryatangiriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bigizwemo uruhare rukomeye n'umugabo William Miller. Uyu mugabo yavukiye i Pittsfield tariki ya 15 Gashyantare mu 1782. Yari umuhinzi aza kuba umukapiteni, umusirikari mu ntambara yo mu 1812. Yaje kwinjira mu itorero ry'Ababatista gusa ntiyarikomereramo. Uyu mugabo wari warize ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 8:14, hamwe havuga ngo arabasubiza ati bizageza iminsi 2300 uko bukeye nyuma ubuturo bwera bubone kweswa. Yaje kwemeza umunsi n'itariki byo kugaruka kwa Yesu biza guhinyuzwa na mugenzi we Hiram Edson, bitewe n'ibonekerwa yagize ari mu murima w'ibigori, abona Yesu ava hera ajya hera cyane ho mu ijuru. Izina Abadiventisti b'umunsi wa karindwi ryatoranyijwe n'iri tsinda ryarimo abandi nka Ellen G. Harmon, Joseph Bates, James White, John Andrews, Oria Smith, hari ku itariki ya mbere Ukwakira 1860, nuko ryemezwa tariki 21 Gicurasi mu 1863. Icyo gihe itorero ryari rifite abizera 3500 bonyine. Wakibaza uti ni iyihe mpamvu yatumye bahitamo kwitwira izina? Basanze ari ngombwa gukomeza gutegereza Yesu, ni nabwo busobanuro bw'ijambo Adventist. Basanze amategeko 10 yose agomba gukurikizwa, harimo n'irya kane ryibutsa abantu kuruhuka umunsi wa karindwi w'icyumweru. Uretse ibyo kandi, icyo gihe abari bategereje kugaruka kwa Yesu bari uruhuri, niyo mpamvu bagombaga gushyiraho itandukaniro. Iyo ugiye mu mateka y'itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi, akenshi humvikana umugabo Early de Love na Henry Monnier. Abo bagabo turabibandaho cyane, nibo bazanye ubutumwa bw'itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi, bahahanga za misiyoni ndetse bagira uruhare mu kwagura ivugabutumwa rirenga imipaka. Early de Rove, abantu benshi bakundaga kumwita Derive kubera kutamenya kuvuga izina rye. Uyu yakoze umurimo ukomeye mu ihangwa rya misiyoni ya Gitwe, abantu b'Igitwe bamuzi cyane, ari nayo yabimburiye izindi ikanaba umubyeyi wa Firidi zimwe na zimwe ziriho ubu ngubu, ifite icyicaro mu karere ka Muhanga. Henry Monnier uzumva bamwita Monnieri, uyu nawe yabaye umubimbuzi w'itorero n'ivugabutumwa mu gice cy'u Rwanda rw'Amajyaruguru, ahaje no gushingwa misiyoni ya Rwankeri. Ubuho ni muri Firidi y'Amajyaruguru ifite ibiro mu karere ka Musanze, ariko mu Rwankeri akaba ari mu karere ka Nyabihu.
uko abavugabutumwa bageze mu Rwanda. Nyuma y'intambara ya mbere y'isi, umubirigi Early de Love yagejeje ubutumwa bw'abadventisti b'umunsi wa karindwi mu Rwanda. Amateka avuga ko akimara kumwizera w'itorero ry'abadventisti yumvise afite ishyaka ryo kuzabumenyesha abandi by'umwihariko abo muri Afurika. Mu 1919 ari mu Bwongereza, yaje kumenyana n'umuryango wa Henry Monnier, amwemeza ko bafatanye umurimo wo kubwiriza ubutumwa muri Afurika. Monnier ni Monnier, nawe yarabyemeye maze bashaka ibyangombwa batangira urugendo. Mu iherezo rya Werurwe n'ukwezi kwa gatatu, abagabo babiri n'imiryango yabo bafashe urugendo bavuye mu Bwongereza baje muri Afurika baciye inzira y'amazi. Kubera ko ubwato bwabo butari ubwa kijyambere, byatumye urugendo ruba rurerure. Kuva i Dakar, amaherezo ubwato bugera Banana ku nkombe ya Atlantika, aho uruzi rwa Congo rwisuka. Ngabo bageze i Boma na Matadi, bafata gari ya moshi ibageza aho bafatira ubundi bwato, berekeza Istanbul Kisangani. Ngabo barebe bageze Tanganyika baciye i Luaba, baba bahafatiye ubundi bwato bageza ku mupaka wa Congo n'u Burundi, maze bakoresha amaguru berekeza Cyangugu mu Rwanda. Bageze Irubengera ni mu karere ka Karongi, kuri misiyoni y'abaprotestani basanga baratashye kubera intambara. Derlove yari afite uruhushya rwo gutuma aba muri iyo misiyoni, nuko we na mugenzi we Munyeri baca akabogi bo n'imiryango yabo baranatura. Bamaze gushyira amavunane, bagiye i Kigali basaba ko bafata misiyoni eshatu z'Abadage, ni ukuvuga Rubengera, Kirinda na Remera Rukoma. Barabyemererwa. Umuryango wa Early de Love wahise wimukira i Kirinda, uwa Monnier usigara Rubengera, cyane ko umufasha we yari yaragize ibibazo nyuma yo kubyara bidatinze arapfa, ako gahinja agasigara karerwa n'umuryango wa Early de Love. Mu mwaka w'1920, Monnier yagiye i Remera Rukoma, ahatangiza amashuri yigisha n'amahame shingiro y'itorero ry'abadiventisti umunsi wa karindwi. Ibi byakorwaga na mugenzi we Eli Derlove, batoza abantu kuruhuka isabato, kureka inzoga n'itabi no gutanga kimwe mu icumi cyo gukora umurimo w'Imana. I Kirinda, Eli Derlove yahatangiye gusana amazu ya za misiyoni, kubaka amashuri no gutera ibiti byera imbuto ziribwa n'ibyo bubakisha. Hashize amezi make, aho haza gusubizwa Protestanti kuko bari baragarutse. Biba aka wa mugani w'Ikinyarwanda ngo iyo nyiri umuringa aje tega akaboko. Igitwe abantu benshi barahazi, Gitwe yabayeho ite? Abo bagabo bamaze kubona ko ari ngombwa gushaka ahandi bashyira misiyoni. Birumvikana ni nyuma yo gusubiza Von der Heiden mapfunda, de Love n'abantu be barahagurutse bagenda batazi iyo bagana. Mu nzira bava i Kirinda ujya i Nyanza, barakomeje baraharara, ndetse de Love anahahurira na rezida w'u Rwanda Bukeye bajyana Igitwe, ahajya kwegera mu nkomero barahakambika, banoza umugambi wo kuhubaka misiyoni. Aha Igitwe abantu bahazanaga imirambo y'ababo bakayiharambika ikaribwa n'impyisi n'ingunzu. Amateka avuga ko umwami Mibambwe Sekarongoro yigeze kwaca avuye mu Kinyaga, imvura irahamutungurira abuze aho yugama, maze ahindukira ako gasozi arakavuma, abantu bose baragahunga. Nyuma yaho ngo nta giti cyongeye kuhamera, haza kwitwa Gitwe kubera uduhanga tw'abantu twari tuhuzuye. Ntabwo de Love yigeze agira ubwoba bw'iyo mivumo, ahubwo yagize ati, aha hantu niho Imana yaduteguriye gushyira misiyoni, kandi aka gasozi kazahinduka gasozi k'imigisha. Kuhabonera uburenganzira bwa leta ntibyagoranye. Tariki ya 30 Mutarama 1921 nibwo hashinzwe ihema rya de Love, aherekejwe n'abizera barimo Lazaro Miruho n'umuryango we,
Mose Segatwa n'umugore we Samuel Karekezi yarakiri ingaragu, Eli Nkengabagoyi, Yohana Munyampundu na Jonathan Kalisimbi. Derlove yatangiye ibikorwa byo kubaka inzu ya misiyoni akoresheje imigano n'ibiti byavaga ikirinda. Iyo nzu yari ifite metero 20x10, ayubaka mu minsi 40 gusa, akabifatanya no kubwiriza ubutumwa. Rwankeri yabaye uhite uko Monier tuzi nka Munyeri yavuye Remera Rukoma bikaba imbarutso ya misiyoni ya Rwankeri. Mu gihe Early Derlove yakoraga ibyo bikorwa byose, Monier ni Munyeri yari mu mirimo ikomeye Remera Rukoma kugeza igihe misiyoni zasubirijwe ba nyirazo biba ngombwa ko na wayitanga. Yerekeje mu gice cy'uburasirazuba mu Buganza, akora umurimo afatanyije na Matt, ariko nyuma y'igihe gito uza gukomwa mu nkokora nuko aho bashaka gushyira misiyoni haje umushinga wo kwanyuza umuhanda wa gari ya moshi, biba ngombwa ko bahava bakajya gushaka ahandi. Derlove yasanze bagenzi be aha mu Buganza, Matt wari waraturutse muri Kenya na Monier bafatanya urugendo berekeza ibirunga mu majyaruguru y'u Rwanda. Bageze ikibari ni mu karere ka Gakenke, bashaka kwacumbika ariko abantu baho barabamenesha bagenda batareba inyuma. Barakomeje bagera irwaza ni mu karere ka Musanze, basanga padira hamenyereye. Bambuka Mukungwa, bageze Mpenge bagera mu murenge wa Nyange, amakoro n'ubutaka bwaho budafite ibumba n'amazi birabatonda. Bavuye aho bageze munsi y'ibirunga, bageze mu Rwankeri ku gasozi kitwa Rwamikeri, barahashima kuko hari amazi n'ibumba bifuzaga. Ako kanya baratura banafata icyemezo cyo kuhashinga misiyoni. Ijoro rya mbere ntiryabaguye neza kuko ryarimo imvura yiganjemo umuyaga wanatwaye amahema yawo. Abaza aka gace mu karere ka Nyabihu na karere kagira imbeho nyinshi. Derlove wari waje amuherekeje yasubiye igitwe, maze mu minsi mike Munyeri nawe asubira mu Buganza kujya guhambira utwe ngo agaruke kuri misiyoni ya Rwankeri. Ahinga mu 1922, Munyeri yararwaye, maze kuko Derlove yabasuraga kenshi amwohereza iwabo mu Busuwisi ngo yivuze anashaka undi mugore. Twibukiranye ko umugore we yari yarapfuye bitewe no kugira ibibazo nyuma yo kubyara. Monier yagarutse yarashatse undi mugore witwa Olga Pavlov. Mu 1922 nibwo misiyoni yahanzwe, ivuriro ritangira gukora mu 1923. Mu mwaka wa 1924, Yohana Ruvugihomvu na Petero Rukanguranjunga barabatijwe. Aba Banyarwanda babaye abakozi ba mbere bafashije ababimbuzi kubwiriza ubutumwa. Bari baravanye na Munyeri Remera Rukoma, kuri bo haje kwiyongeraho abandi, maze uwo muriro wari umaze gukongezwa ukomeza kwaka. Ntawabura kuvuga ko mu 1925 aribwo Maria Nyirabigwagwa umugore wa mbere yabatijwe. Icyo gihe ntibyari byoroshye kubona abategarugori bitabira ibintu by'inzaduka nk'amadini. Ku itariki ya 24 Kamena 1929, Derlove yatorewe gukora umurimo muri Union ya Congo bituma ava mu Rwanda. Kubera akazi kenshi byiyongeraho ko yari amaze gusaza, yatangiye kunanirwa no kurwara indwara y'umutima, nuko tariki ya 12 Werurwe 1949 arasinzira, muyandi magambo arapfa ariko nk'intwari. Uzumva abandi badventisti bavuga ku mugonero. Aho ni muri misiyoni ya Ngoma. Mu 1931, Mata we na Dogiteri Stags basize Bwana Munyeri mu Rwankeri bajya Ngoma Kibuye ku mugonero. Bahageze muri Nzeri muri uwo mwaka, Stags yatangiye kuvurira by'agateganyo imbere y'ihema yari acumbitsemo. Mata nawe atangira ibikorwa by'ivugabutumwa. Ngarambe Atanaza avuga ati, "Data Barnabas Bisomimbwa yabanje kujyana na Stags ku mubuga. Bahageze basanga abagatulika barahabatanze, bakomeza urugendo berekeza kuri Ngoma.
ntabwo ari kamahirwe yabasekeye kuko bahabirukanye barakomeza bageri muramba naho ntibyashoboka bagaruka kuri ngoma chef nakebuka yemera kuhabaha akomeza avuga ko nyuma aribwo mata yaje maze bafashijwe na Petero Rukangura Njunga na Barnabas Bisomimbwa batangiza amashuri misiyoni n'ivuriro byabaye imbarutso yo gukomeza umurimo w'ubutumwa muri ako karere buravugwa burambuka bugera mu birwa bya Ijwi mu Kivu dore ko hari na hafi ya misiyoni kugeza ubwo ubutumwa bwari butaragera i Kigali Gitwe yakomeje kwaguka yerekeza mu burasirazuba bw'u Rwanda ubutumwa bugera i Kigali bufata byumba Kibungo n'Umutara twibuke ko aha munyeri yarahageze nubwo atahatinze byumvikane rero ko hari bake bari bazi kuri ubwo butumwa ni nako kandi abadventisti baturukaga mu nce z'igihugu bajya gushakisha ubuzima mu mujyi wa Kigali ku buryo butandukanye akazi ubucuruzi n'ibindi bikorwa maze izo ngendo rero zituma havuka igitekerezo cyo guhanga Fridi Kigali mu 1935 Fridi yarahanzwe maze Pastor Baraburiye atorerwa kuyiyobora muri icyo gihe yacumbikaga ku Mwizera buzana Nikodemu kubera ko atagiragaho kuba Inyamirambo ni mu karere ka Nyarugenge abantu benshi bahazi cyane niho habimburiye abandi hanabikicaro cya Fridi abizera nabo ntibahwemye gukora kugira ngo umurimo w'Imana uje mbere muri uyu murwa nahahakikije mu 1979 habaye ihinduranya Pastor Baraburi yajya mu Rwankeri naho Pastor Rwamiheto ajya i Kigali icyo gihe havutse amatorero ya Muhima Remera na Gikondo ibibanza biragurwa insengero nyinshi zirubakwa mu majyepfo byari bimeze bite reka tuvuge kuri Fridi ya Butare Gitwe ntiyarekeye aho kubyara yaragutse igera mu majyepfo ubutumwa bufata Butare na Gikongoro Butare ni Huye Gikongoro ubu ni Nyamagabe mu 1970 icyifuzo cyo kugabanya iyi Fridi cyarakomeje kuko nanone yari imaze kuba nini mu nama yabereye i Malawi tariki 17 Ugushyingo 1970 hafatiwe icyemezo cyo kuyigabanya maze bateye ibuye rimwe ry'ikinyone ebyiri havuka Fridi y'Amajyepfo y'u Rwanda ifite icyicaro i Butare iyoborwa ku isongana Sebujisho havutse kandi Fridi y'u Rwanda rwo hagati Central Field ifite icyicaro Gitwe igakorera muri perefegitura ya Gitarama ubu ni mu karere ka Muhanga icyo gihe yari yowe na AK Philips yungirijwe na Rutwa icyo gihe ariko mu Rwanda hari hataravuka Union cyangwa se Union kuva mu 1970 umurimo wakomeje gukorwa no gutera imbere muri izi Fridi zari zimaze kuvuka kimwe no mu bigo by'amashuri no mu bitaro mu 1984 abizera bakabakabaga 142,381 uwo mwaka nibwo havutse Union y'u Rwanda iyoborwa na Aladji Pak mu 1995 Amoni Rugeri Inyange abo umunyarwanda wa mbere wayiyoboye umurimo ntiwahagaze hakomeje kuvuka ibigo by'amashuri abanza ayisumbuye na za kaminuza n'amavuriro kandi ivuga butumwa naryo ntiryahagarara kugeza ubu mu Rwanda hari insengero nyinshi z'abadventisti umunsi wa 7 zuzuye abayoboke ubwo hizihizwaga yubire y'imyaka 100 itoro ry'abadventisti umunsi wa 7 rimaze mu Rwanda Dr. Ezron Ibyiringiro uriyobora yijeje ubuyobozi bw'itorero ry'abadventisti ku isi ko umwaka wa 2019 wagombaga gushira abizera b'iri torero babaye miliyoni icyo gihe basagaga 800,000 ibarura ry'abaturage rya 2017 igaragaza ko u Rwanda rufite abaturage 12,159,000 n'abaturage 586,000
mu gihe abizera b'itorero ry'abadventisti muri 2019 basagaga 800,000, ni ukuvuga ko basagaga 70% by'abaturage bose mu Rwanda. Mu yandi magambo, ahari abanyarwanda 16 nibura haba harimo umudventisti umwe. Nitwa Sami Celeste, mwakoze cyane kubana natwe, turabashimiye.